Mese konde bakari agachu gachu kari wakaza katwejera aho Yesu ni yabagarute kutwijyaniriwe mwijuru amera bisumba byose bazicara kunyanja yibiraure basorome no kunguto zo kugiti cy'ubugingo amera bisumba byose bazicara kunyanja yibiraure basorome no kunguto zo kugiti cy'ubugingo wishidikanya mugenzi umva amajwi y'inkuba n'imirabyo dore ibituro biriyashije abasinziriye barazutse amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo tuzagenda iminsi irindwi turugire isabato tumanuke gato ku nyanja tumwe duseke ducurange amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo tuzabazanya amazina y'inshuti zacu zasigaye tuti Sitefano ariye arari tuti Daniyeli ariye arari dore Eliyazari arabuze arabuze nimuze tubaze umukiza tuzabazanya amazina y'inshuti zacu zasigaye tuti Karangwa ariye arari tuti Nahasoni ariye arari dore Murenzi arabuze arabuze nimuze tubaze umukiza tuzabazanya amazina y'inshuti zacu zasigaye tute Furayi Mariye arari tutamona ariye arari dore Dana arabuze arabuze nimuze tubaze umukiza tuzabazanya amazina y'inshuti zacu zasigaye tuti Titariye arari tutamiyeli ariye arari dore Siyena arabuze arabuze nimuze tubaze umukiza Yesu azabasubiza ati mbese ntimwasomye mu byanditswe gera kw'abakirani babo bose ko nigeze no kubamenya amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo amera bisumba byose bazicara ku nyanja y'ibirahure basorome no ku mbuto zo ku giti cy'ubugingo.